akenshi uzasanga abantu bakunda kwibaza rimwe na rimwe banashidikanya ku bintu byinshi biriho cyangwa bumva bivugwa cyangwa byateye imbere cyane ariko ntibamenye inyungu ibyo bintu bikorera. Ndavuga ibigo, ndavuga amakampani n'amasosiyete agiye atandukanye. Bimwe muri ibyo ngibyo rero nibyo ngiye kukugezaho urutonde rwabyo uko bikurikirana ndetse n'uko byateye imbere ku rwego abantu batabasha kubimenya. Muri ibyo bigo urasanga hafi ya byose ubizi, ariko se ntuzi ngo ni ikihe gihenze, ntuzi ngo ufite amafaranga yawe ukeneye kugura wagura ikihe, ariko nanone ndakubwiza ukuri benshi mukurikiye iyi nkuru nta wabasha kwigondera bimwe muri ibi bigo. Oya, birashoboka, ariko nubwo bishoboka ni ibigo bihenze biha imirimo abantu benshi cyane kandi serivisi zabyo zikaba zikenerwa n'abantu benshi hafi ya bose. Nagira ngo nkubwire ko buri muntu wese uri burebe iyi video afite serivisi ya kino kigo iyo ariyo yose akonsoma. Ngiye kugeza ibigo 10 bihenze kurusha ibindi mu Rwanda. Ndagusuhuje, nitwa Muri Rwanda rw'ejo. Ku mwanya wa 10 turasanga icyitwa Rwanda Trading Company cyangwa RTC. Iyi ni kampani yagaragaye mu rutonde rw'ibigo byunguka amafaranga menshi mu Rwanda kandi bikora imirimo ihambaye ngo kubyo bakora trading. Ku mwanya wa 9 turasanga iyitwa I&M Bank Rwanda. Ngira ngo murayizi kera yahoze yitwa Beseri. Iyi ni banki ifite inyungu kandi ikora neza mu Rwanda. Mu rutonde rw'ibigo byunguka mu Rwanda turayisanga ku mwanya wa 9 ndetse tukaba tubikesha icyitwa Business World Africa. Niyo yashyize ku mwanya wa 9 I&M Bank. Ku mwanya wa 8 turasanga Rwanda Energy Group REG. Iki ni ikigo cya leta gifite inshingano zo gutanga ingufu mu Rwanda, kigaragara ku rutonde rw'ibigo byunguka mu Rwanda cyane. REG ngira ngo nta muntu utayizi, nta muntu udakoresha amashanyarazi muri iki gihugu. Niba atanayakoresha azamugeraho, ariko izo zose ni serivisi za REG. Iki ni ikigo rero cyunguka amafaranga menshi mu Rwanda kandi cyateye imbere kinahakazi abantu benshi. Ku mwanya wa 7 rero turasanga yitwa Zigama CSS. Ni ikigo cya microfinance cyangwa yita umuryango wo kuzigama. Kenshi gifite inyungu ikomeye, kigaragazwa ku rutonde rw'ibigo byunguka cyane mu Rwanda. Ngira ngo Zigama CSS ntago muyizi, benshi muri mwe muyita banki y'abasirikare, ariko nyine ni ikigo cya microfinance, ntago ari banki. Ku mwanya wa 6 turasanga MTN Rwanda. Ni sosiyete y'itumanaho telecom nini mu Rwanda, ari nayo iyoboye izindi zose ziri mu Rwanda. Ifite isoko rinini ry'abayikoresha n'abakoresha telefone na internet muri iki gihugu, ku buryo tuyisanga ku mwanya wa 6 rw'ikigo cyunguka amafaranga menshi ku mwaka muri iki gihugu. Ikaba ari kimwe mu bigo bihenze biri mu Rwanda. Ku mwanya wa 5 turasanga iyitwa Solas Group Limited. Ni ikigo kinini cyo mu rwego rw'ubwishingizi, gifite imigabane mu bindi bikorwa by'imari nk'uko bivugwa ku rubuga rwacyo. Kikaba kiri ku mwanya wa 5 w'ibigo bihenze kandi bikorera amafaranga menshi mu Rwanda. Ubwo tuvuga ibigo bikoresha amafaranga menshi, bagira ngo ubwire ko ni ibigo byunguka, uburyo bikoramo byose biba byunguka, uburyo buhenzemo, ku buryo nyine kiramutse kigiye nko ku isoko imigabane yacyo kuyigondera nyine byasaba kubona ufite agatubutse. Ngira ngo uri kubasha kubyumva neza. Hagati aho kandi nibagirwa gukora subscribe kugira ngo nibindi ukomeze ubimenye. Ku mwanya wa 4 rero turasanga icyitwa Crystal Ventures Limited. Ni ikigo cy'imari mu bijyanye na holding gikomeye cyane mu Rwanda, gifite ishoramari mu nzego nyinshi cyane ubwubatsi. Ngira ngo abantu benshi barakizi Crystal Ventures, abantu barayizi cyane. Ni ikigo gikomeye cyane cy'imari. Icyo tuzagukorera mu minsi iri imbere tuzakubwira ba owners b'ibigo ko byagiye biza ndetse n'amafaranga yariyo. Icyo nageraga ngo ugezeho uyu munsi ni urutonde rw'uburyo bikurikirana mu kuba bifite agaciro gahambaye hano mu gihugu. Ku mwanya wa 3 turasanga icyitwa Simerwa. Iki ni ikigo gikora sima cyangwa ugita uruganda, kandi nicyo cyonyine mu Rwanda gifite gahunda yuzuye yo gukora sima, nyine ku buryo nyine sima ya Simerwa iri na international, si ikoreshwa mu Rwanda gusa, no mu bindi bihugu duturanye birayikoresha kuko ni sima iseriye cyane, ni sima ikomeye wasanga ahantu hose kandi yorohera abantu kubona, kandi ikaba inakomeye nyine ifite na karite. Situvuze ko hari izindi zitari nziza, zirahari nyinshi, ariko nyine Simerwa ifite ubwo budasa nyine nabyo bikira ku mwanya wa 3 w'ikigo cyangwa uruganda ruhenze kurusha ibindi mu Rwanda. Uru rutonde rwacu ku mwanya wa 2 ni uruganda rwa Bralirwa, rukora inzoga n'ibindi binyobwa bidasembuye. Igira inyungu ikomeye cyane buri mwaka, ku buryo akenshi inyungu iba yaragize akenshi iba ikubye amafaranga menshi cyane, ku buryo no kubitekereza rimwe na rimwe abantu batabitekerezaho. Ariko Bralirwa ni ikigo cyunguka amafaranga menshi cyane, kuko reba ku nzira uri kunyura byanga byo urabona umuntu uri konsoma serivisi yawo, aho uri kugenda urabona umuntu uri konsoma, nawe uri kureba ikiganiro umuntu uri konsoma serivisi yawo. Bikira ku mwanya wa 2 w'ikigo cyunguka amafaranga menshi mu Rwanda, kikaba kinahenze nyine kuri uwo mwanya, nyine mvuga uwo mwanya wa 2. Ku mwanya wa 1 rero turasanga icyitwa BK Group.
iyi ni banki nini cyane mu Rwanda ifite ibikorwa by'ubucuruzi butandukanye, banki ikoranabuhanga, inshingano z'ishoramari, ndetse akaba ari nayo banki nyine iyoboye izindi mu Rwanda muri serivisi nk'uko bivugwa n'abantu benshi. Ibi ni byo bigo bihenze kandi bikorera amafaranga menshi mu Rwanda. Simvuze ko hatari n'ibindi. Mu rutonde rwakozwe n'imbuga zigiye zitandukanye za interineti zigaragaza cyane ibi bigo nk'ibigo bihambaye kandi bikorera amafaranga menshi mu Rwanda, ndetse binunguka amafaranga menshi mu Rwanda uko ari 10 bimubwiye. Sasa muri episode zizakurikiraho tuzagenda tubereka uko byaje, uko bikora, uko byunguka, ndetse twifashishije n'ubundi bushakashatsi tumenye nyine inyungu yabwo ni iyihe ku mwaka kuri buri kimwe. Ibyo bizabafasha iyo twakoraga n'urutonde rw'uburyo bihenzemo n'uburyo bikoramo nyine byungukamo. Nk'ibisanzwe rero ibi ni byo bita estimation. Dukora ubushakashatsi twifashishije izindi mbuga za interineti, tukamenya ibyo bagezeho mu bushakashatsi bwabo, tugahuza n'ibindi natwe tuba twishakiye, and then ayo makuru tumaze gusesengura, iyo tumaze kuyashyira hamwe niyo tuza tukabagezaho. Ntabwo bivuze ko ari ihame, nawe ufite gukora ubushakashatsi bwawe wifashishije imbuga za interineti ukareba, and then ukareba icyo bihuriyeho, and then ukaba wabipanga mu buryo ubishakamo, ariko mu buryo twe twakozemo ubushakashatsi ni uko bigaragara ko bikurikirana. Ntatinze rero, ibigo 10 wabimenye, umva nkorera subscribe, ubundi amakuru yacu nakagaruka. Ariko muri comment mujye mutubwira n'ibindi bintu mushaka kugira ngo tumenye ibyo tubazana, kuko naje gusanga ibi bintu munabikonderega, mukunda kumenya amakuru mudafite. Murakoze. Nitwa Muri Rwanda rw'ejo, Rwanda Inspiration 250. Kora subscribe, like, comment, nubishobora ukore na share. Ndagushimiye.